Ku mazi yorosa umuyaga. Mama nyota, mama nyota, mama nyota, mama nyota, mama nyota, mama nyota. Comment ça va? Bien, merci. Ananjye noneho habaye iki? Uyu munsi uzi ibyabaye? Noneho kwa Vingunye haje umwana, umumarayika, umukobwa mwiza cyane. Bakamuvuga ngo iki? Noneho ateye, urumva wa wundi bajya bita ngo "Wowe usa na Bikira Mariya", uramuzi? Wa wundi baririmbaga "Wowe na Bikira Mariya". Umukobwa nkimukubita amaso nahise numirwa, nahise numirwa. Bya bindi byanyu ngo mufite abakobwa aha ngaha, nta na hano mwibereshi nta n'umukobwa bahuye. Noneho mbese nta naho wamugereranyiriza na ka nyota, ka nyota. Gezaho. Ah, mama. Geza aho. Reka kuyihara na mama nyo, reka kuyihara. Ni ukuri, ni uko utamubonye. Numubona nawe uzahita wemera kabisa. Umukobwa mwiza. Burya iyo Imana iguhaye mama nyota, burya igushakira ibintu byinshi byinshi byinshi. Reba kwa Vingunya, Imana yamuhaye amafaranga, none muzaniye n'umukobwa mwiza, urumva woherejwe n'umuhanuzi, noneho kugira ngo wemere. Umuhanuzi w'Imana, urumva mama nyota? Umuhanuzi. Bya bindi byawe bya nyota, ukuntu kiyangishwaga Vingunya kera kakamwiyemeraho, ubu ngubu noneho umukobwa yazanye, umva, amukubye inshuro 1000. Umva, nakubwiye, gasopo kuri nyota. Uvuge ibindi ariko ntuvuge nyota. Ariko mama nyota, kuvugisha ukuri bibaho. Nzakubwira, muravuga ngo ngira amagambo, ariko nzakubwiza ukuri. Urumva mbese kuba ngiye ndi kuvuga ibigaragara, ntabwo ari ukuvuga ngo ni uko hari ruswa irimo. Urumva, kwanza wowe nubona uwo mukobwa, nawe ubwawe ijisho rizahita riguha, uzahita ugira ngo waherekeje abandi kubyara. Umukobwa mwiza. Aka ni agasuzuguro mu rugo rwanjye, ni agasuzuguro mu rugo rwanjye. Ndakwiyamye, vuga ikikuzanye ubundi ugende. Kwanza mama nyo, utagira ngo ni twa turyo twawe uba uri kunkangisha njyewe, urumva? Vuga ikikuzanye ubundi umvire mu rugo ugende. Mama nyo, njyewe ikintu nenje kukubwira hano ni uko Vingunya yazanye umukobwa mwiza kandi urenze n'uwo nyota n'undi mukobwa wese wabona hano, urumva? Bikaba bimariye iki? Kwanza utagira ngo ni bya bindi byawe byo kunkangisha ngo genda ukombe isafuriya, ngo ngiki do uyu munsi. Wabonye akazi, wabonye akazi, uzabaze. Ngereka nkubwire, n'undi munsi umwana wanjye umushyire hasi, ntukamugereranye na mayibobokazi zose zigenda mu nyuma y'abasore. Mayibobo? Urumva neza? Mayibobo wavuga ko yirangiye tura yawe y'umukobwa ariyo mayibobo? Eh. Wowe izuba ryarasiye rino bereshe. Ukaba ufitemo iyihe nyungu se? Iyihe nyungu se? Aya ngaya uyafite wowe? Ah, genda. Ah, mama Genda, Nyota, genda, uri ryari? Ah, Soni. Urumva? Ngo Vingunya, Ahubwo ngo ba Nyota umukobwa bagiye ngo kurata, nyota. Urumva? Sinzi kujya Zabaze. kubashakira isoko ahandi hantu. Nakubwiye Kuko hano ngo mwibereshe, genda. Byarangiye. Nkawe se, nkawe wamara iki? Njyewe Umunwa tu, umunwa. Ucuruza umunwa. Umunwa sha, niwo byabizi. Ivukana inkuru zaho ntimuzizi jameni. Noneho uko wazindutse umenya atari gusa. None se hano usigaye umpeza se? Reka reka. Hano se kari ku muhungu wawe? Ngomba gusura umwana wanjye igihe mbishakiye, igihe mbiteganyirije. Oya, ni ukuri pe. Andi makuru se? Amakuru ni meza. Wowe se bite? Ah, meze neza, ndashima Imana. Ni bya bindi tu. Ariko nsigaye mbona hari umukobwa muri kugendana muri iyi minsi. Uriya we yavuye he koko? Mama Nyota, rero urabona ko ndi gukura, kandi ikigero umuntu agezemo ni icyo gushaka umukunzi. Ntase wakwishimira ko nzajya ngenda muri izi quartier ndi jyenyine? Ukaba ubona se uriya azavamo umugore w'ejo hawe hazaza? Uriya ahubwo niho narose, niho natekerezaga. Oya. Anahwanyije n'ibyiyumviro byanjye. Oya, njye siko mbibona, nk'umuntu mukuru, nk'umubyeyi wawe, nk'umuntu ukuzi. Gute se? Ntabwo mbibona kuriya. Uriya mukobwa ni umukobwa ugendera hejuru, narabitegereje igihe kinini. Ni umukobwa ufite imico itari iy'umunyarwandakazi wakubaka urugo. Ahubwo wowe witegereje neza, ubona ataraje kurya amafaranga yawe? Oh baba Nyota, burya umaze gusaza koko. Amaso yawe ntakireba neza, amaso yawe asigaye areba nabi. Mama Nyo, uzi uriya mukobwa? Uriya mukobwa yoherejwe n'umuhanuzi. Hey, uriya mukobwa mwiza kuriya, ese wabonye inzobe ye? Uriya mukobwa ubanza atari umuntu wamubyaye. Uriya mukobwa yoherejwe n'Imana. Rero sinumva ibyo bitekerezo utangiye kuvuga aho bihuriye n'uriya mwana w'umukobwa. Usigaye usengera he? Njyewe se? Aho nasengeraga mbere. Nta buhanuzi bw'iki gihe. Aha. Byose ni inyungu. Ushobora kuba barabonye uwizaniye udufaranga, akavugana n'umuhanuzi kugira ngo bazatukure. Noneho kuva nabonana n'uriya mukobwa, ni ukuri kw'Imana, nta n'igiceri yari yansaba. Njye muhereza amafaranga ku bushake bwanjye, uranyumva? Rero sinzi impamvu utangiye gutekereza ibyo ngibyo. Ahubwo Mama Nyo, urabona ko wowe ngufata nk'umuntu mukuru kameme, mwibereshi hose, ugira ibitekerezo bizima kandi byiza, kandi ni wowe muntu nasigaranye, uranyumva neza? Rero nari mfite gahunda yo gufata uriya mwana w'umukobwa nkamukuzanira, nkamuguperezanta. Umuperezanta nk'iki? Umukunzi wanjye. Umukunzi? Njye siko mbyumva. Gute se? Reka nkubwire, muhungu wanjye. Umva muhungu wanjye, urabizi ko kera nakurebereraga. Ntabwo nakwemera ko ushaka nabi, ntabwo nakwemera ko usubira mu buzima wavuyemo. Gute se? Kirazira. Gute, Mama Nyo? Reka nkubwire. Kera ko wakundanaga na Nyota, byaje kurangira byagenze? Nyota, ariko uzi ukuri, Nyota niwe wanyanze. Njye siko mbizi. Nyota cyagemwe mu myaka mike, myaka 14, ntabwo wamenya ngo urukundo rurakujyana. Ahubwo Nyota yari atarisobanukirwa, yari ataramenya icyo ashaka mu buzima, ariko ubu ngubu yarakuze, azi icyo ashaka. Nyine kuba yarakuze ndabyumva. Kuba yarakuze nashaka abandi basore, uranyumva? Kuko erega njye namaze guhitamo ikindi, kandi sinari nzi ko agikundana nanjye, urumva? Kandi ntiyari gukundana nanjye ntahari. Rero naraje mbonye nta kuntu, nyine nibonera umukobwa Imana yohereje ngo aze akundane nanjye. So ndumva hano mu ibereshi hari abasore benshi ashobora gushaka rwose. Ntabwo bishoboka, ntabwo bibaho. Nyota yaragutegereje iyi myaka yose wabaye iriya hirya, none uraje ngo wizaniye undi gusa. Urabona ibyo bintu bizashoboka? Oya, nyine byashobotse. Gute se? Emeri, byashobotse rwose. None se ko ntemerewe no gushaka abagore babiri? Erega buriya yaranyuze. Ikindi kandi Nyota si mubi, Nyota ntabwo ari mubi pe. Yabona undi musore mwiza kandi umwubaha, ushobora kuzamwubakira ejo hazaza he. Umva nkubwire, Ngabo. Nk'umubyeyi wawe, iri ni ihurizo nguhaye, bitekerezeho neza, bitarenze igihe kinini uzampa igisubizo, kandi igisubizo kinyuze. Ese uragiye? Nuka nakumira. Iberesha imvukamo inkuru zaho ntimuzizi, harimo izisetsi zitera umujinya n'agahinda, gusa mind zacu nk'abahakomoka zirarenze. Ukeneye kumenya neza stories z'iwabo w'abakongwe, icara hasi uteze, amatwi maze wumve. Ndakubaza nti: ukeneye kumenya neza stories z'iwabo w'abakongwe, icara hasi uteze, amatwi maze wumve.